Bafite nyashi ndarahiye. Naho uwo ntavuze yirirwa yanitse akabaho kw'ibarabara. Ngo turamagwejana. Aso wabivuze we nabanze yirebe. Akabuno ntako. Ukuboko ni uduhirimbiri. Ubuguru ni ububaho. Ayiga data ase mama wadututse nguhereye. Njya mbareka. Nanjye n'ubundi ntabwo njya nivanga mu bintu. Ariko ingegera yagerageje gutuka umuhungu wa Gatanazi ngo nigweje aho kagwa mu nduba we. Umusaya mu byatsi we bito birimo injejenje. Wangegera we uratwita amagweja watubyaye. Washaka ngo muhungu ngo wa perezida wamukulahe. Wamukulahe wangegera we. Ayiga data ase abantu barifuza n'imbwebwe zikifuza mama. N'umuhungu w'umukarani ukaba uzamubona muherimbe. Ututse abantu uragira bwera bweje ngo abasore bose bo mu Rwanda bose n'umuhungu wa Gatanazi ngo twamagweje. Ejuke muri Nyabarongo muhirimbiri. Nazanye icupa n'ubundi nuko mbaye kure mba ngukubise icupa nako gatafari kawe katariho kagasubirayo.